mwarimu Albert nk'ibi sanswe kuri mwarimu Albert TV official kano turi mu munyeshuri wacu agiye gwindikiza imodoka ka gasomo k'ubwenge kamwe mu masomo aba mu bizamini utakora ikizamini ngo urangize udakoze ngaho kora gahunda muhungu wanjye kwa madubura kinyotera agashyiramo ikinyotera cy'ibumoso bigaragaza ko agiye guhindura icyerekezo tubirebe yari yibeshye kuri vitensi ntiyayishyiramo neza ibi ari agakosa gatoya ariko hari umuntu udashyiramo imiyaga ashobora kugukonyora ariko muri makeya isomo ririmo kugenda neza hano tureba yuko tutagonga inkombe z'inyuma niba zihari cyangwa iz'imbere ariko nk'aho ari borodire bigaragaje ko wahitamo nawe urabyumva yuko ari ugutsindwa ugataha nyine ukazagaruka ugomba gukoresha indorerwamo zawe zose ukareba impande zombi ukareba n'aho ujyana imodoka Gira imbere. Aho. Se murabona isomo ryacu ritabaye. Ngaho soza. Ibi rero nibyo tuba dukeneye ku banyeshuri bacu. Umunyeshuri ushobora guhindukiza imodoka hano nk'aha ushobora gutera rivansi akayikora neza. Niwe munyeshuri uba ukwiye gukora ikizamini. Hasigaye rero namwe ni karibu. Kandi abakeneye kuza kwiga. Imodoka nkora i Nyamirambo kuri tapi nimero za telefoni ngizo Airtel nayo ndayifite 0739 63 31 usigaye mukomeze kudukurikira amavideo azajya agenda zo munsi ku wundi sawa ugira umunsi mwiza.